twanzikiriye ku byanditswe ku Rwanda. Nibyo twanzikiye ku byanditswe ku Rwanda by'umwihariko kuri iyi nkuru higiriti Perezida Paul Kagame yagaragaje ko nta gihugu gikwiye gutegeka ikindi uko kiyoborwa. Ibi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda bigarutse ejo bundi kuwa kane mu kiganiro kigaruka ku miyoborere ya za leta yagejeje ku bakuru b'ibihugu na za guverinoma bitabiriye i Beijing mu Bushinwa, inama yahuje igihugu cy'Ubushinwa na Afurika, inama izwi nka FOCAC kuva tariki 4 kugeza kuri 6 muri uku kwezi kwa 9. Ni inkuru yagarutswe n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye birimo Imvaho Nshya, The New Times, Taarifa Rwanda, Igihe, Kigali Today, Harobi Akadomo, Siwa Akadomo Rwa n'ibindi bitandukanye, aho bikomeza byandika ko Perezida Paul Kagame yatangaje ko nta buryo bw'imiyoborere bushobora gukoreshwa ku bihugu byose bubaho, ndetse ko imiyoborere myiza atari iy'abantu bategetswe n'ibihugu by'amahanga, ahubwo ari iy'abenegihugu bishyiriraho bagamije kwikemurira ibibazo no kugana mu cyerekezo bifuza. Yagaragaje ko imiyoborere y'abaturage b'Ubushinwa bishyiriyeho mu 1949 ariyo yatumye bashobora guhangana n'ubukene, inzara n'ibindi, ubu igihugu cyabo kikaba kiri ku isonga mu bukungu. Ati mu myaka isaga 70 ishize Abashinwa bashyize hamwe mu guteza imbere igihugu cyabo bakigeza ku isonga mu bukungu bw'isi. Imiyoborere myiza yashyizweho nta gushidikanya ko yabaye izingiro ry'iyo ntambwe itagereranywa yatewe. Yakomeje agira ati gusa kugira ngo imiyoborere ibe myiza bisaba ko igomba kubakirwa ku ndangagaciro n'ibyo abaturage bifuza kugeraho. Ntikwiye kuba imiyoborere utegetswe n'ikindi gihugu. Perezida Paul Kagame kandi yavuze ko urugendo rw'Ubushinwa mu kurandura ubukene, iterambere no kwimakaza ikoranabuhanga bitanga amasomo menshi mu rugamba rw'iterambere Afurika imazemo imyaka myinshi. Yagaragaje ko Ubushinwa buharanira ko ibihugu byose bitera imbere, atanga urugero kuri gahunda yo kubaka imihanda n'inzira zihuza Ubushinwa, Afurika n'Uburayi yatangiye muri 2013 bikaba yaratanze umusaruro ukomeye ku rwego rw'isi, igirira akamaro Ubushinwa, Afurika n'u Rwanda rurimo. Ati Ubushinwa bwagaragaje ubushake bwo guharanira iterambere ridasiga ibindi bihugu binyuze mu kubahana no guharanira inyungu rusange. Ubufatanye bwatumye umubano w'Ubushinwa na Afurika urushaho kuba mwiza, haba mu kubaka ibikorwa remezo, guhanga ibishya mu byerekeye siyanse no guharanira amahoro n'umutekano ku mugabane wose. Yavuze kandi ko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 u Rwanda rwize amasomo menshi arimo no kuba nta buryo bumwe bw'imiyoborere bubaho bubereye ibihugu byose byo ku isi. Ati nta buryo bumwe bw'imiyoborere bubereye bose bubaho. Buri gihugu gikwiye kwishyiriraho uburyo bw'imiyoborere bujyanye n'imibereho n'ubudasabwa amateka yacyo n'icyerekezo cyacyo. Yatanze urugero ku Rwanda agira ati nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 Abanyarwanda twagombye kongera gutekereza no kubaka ubukungu bw'igihugu cyacu, imibereho n'umusingi wa politiki, twifashishije uburyo bwo kwishakamo ibisubizo kugira ngo tubashe kwikemurira ibibazo byacu. Yagaragarije abandi bakuru b'ibihugu n'abaza guverinoma ko mu Rwanda hakozwe gahunda zigamije guteza imbere ubumwe n'iterambere zishyigikiwe n'imiryango itandukanye n'abayobozi banyuranye. Perezida Paul Kagame kandi yanavuze yuko hanashyizwe imbaraga mu guteza imbere ingeri zinyuranye z'ubukungu by'umwihariko ikoranabuhanga, ubukerarugendo no guteza imbere inganda. Hanashyirwaho kandi uburyo bwo korohereza abantu gukora ishoramari. Yahamije ko kwegereza ubuyobozi abaturage byatumye inzego z'ibanze z'u Rwanda zikora neza, bituma abaturage bahabwa serivisi neza kandi bagira uruhare mu bibakorerwa. Yashimangiye ko urugendo rwo kwigira rwatumye imishinga ibyara umusaruro ikomoka mu bufatanye bw'u Rwanda n'ibihugu by'inshuti yiyongera, biba umwihariko ku Bushinwa n'ibihugu byo muri Afurika. Yashimye kandi ubufatanye buhamye buri hagati y'impande zombi bwigaragariza mu gufashanya kubona iby'ibanze bikenewe, guhahirana no gusangira ubumenyi. Perezida Paul Kagame yanavuze ko nubwo ibibazo byugarije isi bigenda byiyongera, ariko hari n'amahirwe arushaho kuboneka ku buryo umubano w'Ubushinwa na Afurika uzakomeza kuba mwiza kandi ugatanga umusaruro kurushaho. Jean Daniel ati kuva iyi nama y'Ubushinwa na Afurika yatangira, twungukiye mu bucuruzi, ubufatanye mu by'inganda n'ubufatanye bushingiye ku baturage, bikagaragaza imbaraga z'ubufatanye hagati y'ibihugu. Mumva honshyaho banditse ko Ubushinwa ngo bushyigikiye u Rwanda mu kwimakaza ubumwe bw'Abanyarwanda. Akisavera inkuru y'iki kinyamakuru ivuga ko ku birebana n'umubano w'u Rwanda n'Ubushinwa, ibihugu byombi byasohoye itangazo ryemeza gahunda mpuzamahanga 3 ndetse byiyemeza kurushaho kwimakaza umubano wabyo ukagera ku bufatanye bwumvikanyweho kandi butanga umusaruro. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yavuze yuko muri iryo tangazo Ubushinwa bwongeye gushimangira ko bushyigikiye u Rwanda mu gusigasira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ibihugu byombi kandi ngo byiyemeje kurushaho kwimakaza ubufatanye mu kurwanya ikwirakwizwa ry'ingengabitekerezo ya Jenoside hamwe n'imvugo zibibaho urwango n'amacakubiri y'ubwoko bwose. Minisitiri Nduhungirehe yagize ati by'umwihariko u Rwanda rwongeye gushimangira ko rwubahiriza ihame ry'Ubushinwa, bwunze ubumwe kandi rushyigikiye imbaraga zose guverinoma y'Ubushinwa ishyira mu guharanira guhuza igihugu.
gihugu. Nanone kandi ibihugu byombi ngo byiyemeje kongera iterambere ryo ku rwego rwo hejuru ibunyuze mu ishyirwa mu bikorwa ry'imishinga itandukanye by'umwihariko mu bikorwa remezo, ubuhinzi, ubuzima, uburezi, ikoranabuhanga, guhangana n'imihindagurikire y'ibihe ndetse n'ishoramari. Muri inama y'Ubushinwa na Afurika kandi Perezida w'icyo gihugu Xi Jinping yatangaje ko muri rusange mu myaka itatu iri imbere igihugu cye giteganya guha ibihugu bya Afurika amayuani ariyo amafaranga akoreshwa mu Bushinwa miliyari 360 angana n'amadolari ya Amerika miliyari 57. Yagize ati Ubushinwa bwiteguye gushimangira ubufatanye n'ibihugu bya Afurika mu by'inganda, ubuhinzi, ibikorwa remezo, ubucuruzi n'ishoramari. Mu myaka itatu iri imbere Ubushinwa buteganya guha Afurika ubufasha bw'amayuani miliyari 360. Perezida Xi yanavuze ko igihugu cye cyiteguye gufasha Afurika guteza imbere imiyoborere myiza binyuze mu kubaka ibigo 25 by'ubushakashatsi ku miyoborere muri Afurika. Yongeraho ko Ubushinwa buzatumira abanyamuryango 1,000 b'imitwe ya politiki yo muri Afurika bajye mu Bushinwa mu rwego rwo kurushaho kungurana ubunararibonye mu by'amashyaka n'imiyoborere ya leta. Kugira ngo ubucuruzi butere imbere kandi Perezida Xi yavuze yuko Ubushinwa buzafungura ku bushake isoko ryabwo ndetse buha ibihugu byose bitaratera imbere bifitanye umubano n'Ubushinwa harimo n'ibihugu 33 byo muri Afurika gukurirwaho imisoro ku byo bajyanye ku isoko ry'Ubushinwa. Xi Jinping ati Ubushinwa buzagura isoko ku bicuruzwa bikomoka ku buhinzi muri Afurika, bwongera ubufatanye na Afurika mu bucuruzi bwo kwikoranabuhanga kandi butangize gahunda yo kuzamura ubuziranenge bw'ibikorerwa mu Bushinwa na Afurika. Perezida Paul Kagame kandi yageze mu Bushinwa akubutse muri Indonesia, aho naho yari yitabiriye inama yahuje icyo gihugu cya Indonesia na Afurika. Inama yabaye kuva tariki ya mbere kugera ku itariki ya gatatu muri uku kwezi kwa cyenda. Ibinyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye birimo Hanadolu Agency, Africa 24, Agence Cofe, Igihe, The New Times n'ibindi bikandika ko umukuru w'igihugu yabwiye abitabiriye iyo nama yo muri Indonesia ko ku butegetsi bwa Joko Widodo, Perezida wa Indonesia, yashyize imbaraga mu gukorana na Afurika n'u Rwanda by'umwihariko ku buryo umusaruro wabyo ngo uzaba wo kwishimirwa na buri wese. Yagaragaje ko Perezida Joko Widodo yabereye Afurika inshuti nziza, ashyira imbere gutega amatwi uyu mugabane wa Afurika, ati wabaye inshuti y'ukuri binyuze mu gukorana nawe hashyizweho umusingi uhamye kandi sinshidikanya ko hagiye kugaragara umusaruro ufatika twese tuzishimira. Kibigarukaho igitangazamakuru Kigali Today y'icyo cyanditse ku Rwanda na Indonesia basinyanye amasezerano y'ubufatanye. Ni amasezerano arimo yasinywe hagati y'urugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF n'urw'abikorera muri Indonesia CADIN mu guteza imbere ubucuruzi, inganda, ikoranabuhanga, ubukerarugendo no kubungabunga ibidukikije hagati y'impande zombi. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Clementine Mukeka yavuze yuko aya masezerano yasinyiwe Hibali muri Indonesia ahaberaga inama ya Afurika na Indonesia hazafasha abikorera ku mpande zombi kubyaza umusaruro amahirwe menshi ari mu ishoramari. Mukeka yavuze ko u Rwanda rwaguye amarembo kubifuza kurukoreramo ishoramari. Ati ati u Rwanda rwaguye amarembo mu ishoramari, tugomba gukora ibisabwa kugira ngo abashoramari bo muri Indonesia baze gukorera ishoramari ryabo mu Rwanda. Ambasaderi w'u Rwanda muri Indonesia Harerimana Abdul Karimu yatangaje ko muri iyi nama haganiriwe byinshi byongereye umubano mwiza hagati y'u Rwanda na Indonesia bikazongera n'ubufatanye mu nzego zitandukanye. Reka iyo ngingo tuyiveho twerekeza amaso kuri France 24, aho bagira bati mu Rwanda hakoraniye inama nyafurika ku biribwa hagamijwe kurwanya ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa kuri uwo mugabane. Ku rubuga rwa Arabia akadomo CEO akadomo rwa ho bati Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yagaragaje impungenge z'igwingira muri Afurika. Ibi bitangazamakuru byombi byanditse ko iyi nama yateraniye i Kigali kuva tariki ya gatatu kugeza ku gatandatu Nzeri. Ni inama yari ibereye mu Rwanda ubugira kabiri, aho yitabiriwe n'abarenga 500 barimo abayobozi mu nzego zitandukanye, abikorera mu rwego rw'ubuhinzi, abashakashatsi n'abandi. Xavier Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente hakaba yarabwiye abo bayitabiriye ko umugabane wa Afurika wugarijwe n'ikibazo cy'igwingira ry'abana ndetse ko bamwe mu bawutuye batabasha kubona ibyo kurya bihagije, bityo ko hakwiye ingamba zihuriweho zo gushaka umuturambye w'ibyo bibazo. Yavuze ko Afurika ihomba byinshi bitewe no kudashyira imbere ubuhinzi, birimo amafaranga akoreshwa mu guhanga ngana n'ingaruka ziterwa n'ibura ry'ibiribwa, zirimo uburwayi, kugwingira kw'abana, amakimbirane n'ibindi bitandukanye. Ati ibihugu bya Afurika bidafite ibiribwa bihagije bikoresha amafaranga menshi mu kwita kuri icyo kibazo, kandi ayo mafaranga yari bushorwe mu zindi nzego zifite akamaro kurushaho. Minisitiri w'Intebe yashimangiye ko umugabane wa Afurika ukeneye ubuhinzi burambye bufite icyerekezo
ibitekerezo kandi butanga ibisubizo haba ku kwihaza mu biribwa kurwanya igwingira mu bana no kuzamura ubukungu rusange bw'uyu mugabane atakamaro kirihuriro mu gushaka icyafasha Afrika kubona ibiribwa ntabwo gashidikanywaho ati ntabwo gashidikanywaho France 24 yo yanditse ko muri iyo nama leta zunze umwe za Amerika zatangaje ko zigiye kurekura miliyoni 40 z'amadolari yo kurwanya ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa kuri uyu mugabane wa Afrika akasavira ariko ibyanditswe ku Rwanda tubikomereze muri iyi nkuru yo mu gitangazamakuru Burusorama igihe genocide yakorewe abatutsi uwaririye tuna koloneli mu ngabo z'u Rwanda mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi ashobora kuburanishwa mu Faransa ku cyaha cyo gutanga intwaro zakoreshejwe mu kwica abatutsi Iyi nkuru yanagarutswe n'ibindi binyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye birimo TV5 Monde na L'Express ikomeza ivuga yuko uvugwa ari umunyarwanda witwa Cyprien Kayumba ushobora gukurikiranwaho icyaha cy'ubufatanyacyaha muri genocide yakorewe abatutsi n'ibyaha byibasiye inyoko muntu hashingiwe ku bikorwa ashinjwa gukora hagati ya mata na Nyakanga 94 byo guha intwaro intera hamwe zicishijwe abatutsi mu gihe cya genocide Mu kirego cyatanzwe n'umushinjacyaha mu Faransa ku itariki 9 mu kwezi gushize kwa 8 bagira bati Cyprien Kayumba yakoresheje uburyo bwose agamije kuzuza ubutumwa yari yahawe na ministri w'ingabo bwo kugeza intwaro kubicanya zagombaga kwifashishwa mu gushyira mu bikorwa umugambi wa genocide yakorewe abatutsi nyuma y'iki kirego hakaba hategerejwe umwanzuro w'umucamanza mu rukiko rwa Paris rushinzwe kurwanya ibyaha by'iterabwoba ibyambukiranye imipaka ndetse n'ibyibasira inyoko muntu umwanzuro wo kugeza imbere y'ubutabera uwo munyarwanda akaburanishwa kuri ibyo byaha akekwaho Cyprien Kayumba yavutse mu 1955 yabaye mu gisirikare cy'u Rwanda ku buryo no mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi yari umuyobozi mukuru wa serivisi z'imari muri ministeri y'ingabo z'u Rwanda icyo gihe nyuma y'ihanurwa ry'indege y'uwari perezida Juvenal Habyarimana uyu mugabo Cyprien Kayumba n'umwe mu bitabiriye inama y'igitaraganya y'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'u Rwanda inama yitabiriye icyo gihe na Colonel Theoneste Bagosoro ufatwa nk'umucurabwenge wa genocide yakorewe abatutsi nyuma y'iminsi 15 iyo ndege Habyarimana ihanuwe Cyprien Kayumba yoherejwe mu butumwa mu gihugu cy'u Faransa bwari bugamije kwihutisha ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ku ntwaro yari yarasinywe ariko akaza gusubikwa yaragiye kuganira n'abayobozi b'abafaransa rero kugira ngo harebwe ko izo ntwaro zarekurwa zikoherezwa mu Rwanda ariko ngo ntibyakunze uyu mugabo kandi yaje guhungira mu Faransa mu 1998 atangira kubazwa ku byaha ashinjwa muri 2018 aho nawe yiyemereye ko yashyiraga mu bikorwa amabwiriza yabaga yahawe n'uwari ministri w'ingabo z'u Rwanda Augustin Bizimana waje gupfa mu mwaka w'2000 kuri iyo ngingo y'ubutabera kandi reka tunabasomere n'iyi nkuru ivuga yuko umunyarwanda Venant Rutunga woherejwe mu Rwanda n'igihugu cy'Ubuholandi kubera ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda yarakurikiranweho nawe yakatiwe igifungo cy'imyaka 20 nyuma yo guhamwa n'icyo cyaha cya genocide yakorewe abatutsi iyi nkuru yagarutsweho n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye birimo The New Times Imvaho Nshya BBC News Africa n'ibindi Exavera aho ikomeza ivuga ko urukiko rukuru urugereko rwihariye ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka ruherereye i Nyanza mu ntara y'Amajyepfo ari rwo rwahamije Dr Venant Rutunga icyaha cyo kuba icyitso muri genocide yakorewe abatutsi rumuhanisha igifungo cy'imyaka 20 muri gereza ibinyamakuru n'ibitangazamakuru bikandika ko mu rukiko Rutunga waburanye hakana ibyaha hamaze kumva igihano urukiko rumukatiye ngo nta maranga mutima yagaragaje ahubwo yaratuje maze avugana n'umwunganizi we Jean Daniel uwo mwunganizi we Maître Sophonisse Baziga akaba yarabwiye itangazamakuru ati twubashye umwanzuro w'urukiko kuko utangwa mu izina ry'abaturage naho ko kuba bajurira cyangwa batazajurira Maître Sebaziga yavuze ko azasura umukiriya we muri gereza kugira ngo baganire ku cyemezo cyafashwe barebe n'izindi ntambwe zishobora guterwa nyuma baramutse basanze ari ngombwa Dr Rutunga Venant yoherejwe mu Rwanda n'Ubuholandi muri Nyakanga 2021 kugira ngo akurikiranweho ibyaha bifitanye isano na genocide yakorewe abatutsi yashinjwaga ubushinjacyaha bwari bwaragaragaje uruhare rwe muri genocide yakorewe abatutsi ndetse bumusabira guhamywa ibyaha ndetse no gufungwa burundu reka nayo ngingo kandi tuyiveho tunanzura ibyanditswe ku Rwanda tubyanzure kuri iyi nkuru yo mu gihe igira iti Nyanza umusaza yacucuwe n'indaya ahita yiyahura iyi nkuru ikavuga ko umusaza wari mu kigero cy'imyaka 75 y'amavuko wo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma yasanzwe mu mugozi yimbanitse nyuma yo gucucurwa amafaranga yari afite n'indaya bahuriye mu kabari inkuru y'urupfu rw'uwo musaza yamenyekanye ku wa gatatu w'iki cyumweru ubwo umwe mu bana be yamusangaga mu mugozi yimanitse agatabaza abaturanyi ariko batabara nyine bagasanga yamaze gushiramo umwuka abaturanyi banjye kwigendera babwiye itangazamakuru ko uwo musaza yari yaraye mu kabari nyuma yo kugurisha amategura n'ibiti byari kunzuye bakamuha amafaranga abarijwa mu 20,000 aya ni amafaranga y'u Rwanda ari nayo yajyanye mu kabari indaya zikayamucucura mu gasantere ka Butansinda umwe mu baturanyi be yagize ati kijondonye ati nyakwigendera yatashye mu gitondo mu masaha ya saa moya araza abwira umuhungu we
nguzamenyereye abana niwe mukuru mfite ariko undi ntiyabyitaho kuko yabonaga uwo musaza yasinze. Abaturage kandi banenze cyane nyakwigendera wafashe umwanzuro wo kwiyahura ngo nuko yibwe amafaranga n'indaya ariko nanone bakanenga kwishora mu ndaya kw'abantu cyane cyane abasaza nkawe. Ibyinshi bisa n'iby'uyu musaza mwabishakira muri Bibiliya Ntagatifu mu gitabo cya Mwene Siraki 25.